Ngo ariko do bwira ejo muryamye rimwe. Bamuriye umukecuru rwose, ari kutwereka ibisebe n'inkovu. Aho tugeze mu murenge wa Jura, akarere ka Bugesera. Ariko harimo umushushwe. Umukecuru arababaye rwose. Umushwa niyo iryana buriya. Mbese umukecuru bakora iki? Do. Zakuriye rwose. Nuza zageze kumujyaho. Zaramuriye. Hehe. Nawe bucya yafuruswe ku maguru imbeba. Nyine afunze amaguru ngira ngo ziraza neza ngira ngo zikaguharura. zirya yonyine. Mbese ukuntu zikurya, imwe irahuha indi igaharura. Do. Noneho zikaza gusimburanwa, yandi yahuhaga nayo ikarya. Agatoki kanjye zakariye, zakariye da. Do. Nawe ibiganza. Do. Do. Imva ari mushushwe, imva ari ibi. Ni mushushwe nyine irimo iryana. Mana ko agatoki kakarema. Do. Ari kuva amaraso ahubwo ko. Aha. Abantu mwe imbeba ziratuze. Ntazongera kuharyama. Hariya hasi nta kibazo muri saro. Ndebe ko zakuriye. Zakareho inyama mwazayijyanye. Zakuriye. Zakareye inyuma. Zakuriye kera da. Ifite amaguru ngira ngo nyine ku maguru niho zajya honyine. None kure. None zakuriye. None kure ikizandi. Umukecuru arababaje rwose, none ni ugukora ubuvugizi. Izo mbeba zigahiga. Ni ubwa mbere twakumva ibintu nk'ibi ngibi. Nka Bozize TV twari turi i Kigali, ariko iyi nkuru nayo iratunguranye. Ndabateka twakiriye inkuru, abantu imbeba zabariye kuva ku mwana kugera ku mukuru. Imbeba ziriya tubona mu nzu nizo zariye umwana mutoya, zahereye ku mwana w'imyaka 2. Uramubona rwose ku maguru zamuriye hose. Uyu nguyu zamuriye, zimaze kumujya turakomeza tugera ahantu turasanga n'umukecuru nawe zagiye zimujya ku maguru, dore zamuriye ku ntoki. Zamuriye ku ntoki, do, ku biganza hano, do. Mwana we. None izi mbeba zabariye mukecuru, izi mbeba turazikorera iki? Dore zakorera rwose none. Uko zanyuze ziri gutuma tutazitega. Ikibazo kigira ngo ni inkoko ngo zituma batazitega. Bateze imbeba n'inkoko zahagendera. Twebwe turi Bozize TV, ni televiziyo ikorera kuri YouTube channel. Urakurikira videwo zacu, niba ngombwa ukore subscribe kugira ngo n'izindi videwo nziza zishimishije kandi zitunguranye ujye uzibona. Ni ukuri rwose. Inyama zijyaho n'amaraso. None se imbeba iyo zariye mukecuru, imbeba iyo zariye zirahaga, bigenda bite? Zihagaze byahise ubwo hari aho tuno duhu gusa. Ni uduhu zigenda zaruraho, ubwo baba bari kugira ngo zibahime.